Ayo makuru yavuye ahantu yizewe cyane rwose kandi ntashidikanywa. Yizere gutyo kuko ahubwo se ahubwo njye sinzi impamvu atanabikubwiye kuko warabizi neza ko atazongera kubyara. Ntabyigeze ambwira. Sinzi impamvu atabikubwiye kuko nyine afite impamvu yabigurishe ntawamenya. Nabyobonye. Yandikiye. Gusa ikibazo nakwandikiye ibintu birimo amafuti nibagiye kwandika she ariko sheri ikibazo nkubajije ntikiri mu kinyarwanda wambabari ukakinsubiza nyikubajerega kubera impamvu bure nanjye maze iminsi hari byinshi bitambuka mu matwi yanjye nkabyirengagiza ariko nkeneye ko umbwira Deo ni musaza wawe cyangwa mufitanye irindi sano Sekibi Sekibi we warame mukiye Deo ni musaza wawe ariko sheri Deo yambwiye yuko atari musaza ariko norondomi urumva ibyo nyabikubwira sheri Deo na sheri please sheri please nje nagusabye umugizi kuri Deo ni musaza wacu mufite n'ibyo mbyumva no waguhaya amagambo ubwo ni ni PC PC urajya ngo ntabimenyetse afite bifatika ibi bintu turamutse dusanze Deo atari musaza wacu tugasanga ari indi sano mufitanye wamishe warebye ko hari no ibi bintu waza binsobanura gute nige tumaze ni ntambara se twarwanye no gufasha Deo umenye ko umvane mu ariko mbibonye ahantu harimo akagambane none si ibi bintu PC reka Deo aze aza dusobanura ntwanze ko umusaza wawe rekaze tuze twumvira no ukuri kw'ibi bintu we atumari impungenge zose ase kumva nakubeshye ko tari umusaza nti cyangwa imari iki Hanyuma twemeza uburyo Deo ari musaza wawe. Uracyabihamya gakeye. Uracyabihamya ko Deo ari musaza dore nguyu nawe nagira icyo bitubwiraho. Mumubaze, singuwe se, mubaze. Deo, oui. Ndagira ngo muri kano kanya turimo turaganira byo byose wenda sinzi niba pisa bigusabiko ari cyo bikubwiyeho. Ariko nagira ngo mbwire. Deo, Florence ni mushiki wawe. Cyangwa mukanye ndi sano wenda runaka wena cyo kuba ntazi. Shirwaye iki? Ubaye iki se? Bigenze bite se? Ihangane, ihangane tubanze tuganire sha ihangane. No, shiri ihangane sha. Shiri bigenze bite se? Umusonga. Ihangane sha. Ihangane shiri no, no, ihangane sha. Umusonga fata no bi. Sorry. Gapfuviranya abantu bose akababesha arwaye mu ndasa arwaye ati niha handi ariko tuzabimenya iya ni imitwe ndabizi ntabwo arwaye mu nda nta n'umwanya namutakaza ngo ndamugirire imuriye bite Ngo yabonye ngo uriya muhungu we
sinzi na kuvuka ni kuro ya fuli. Gohe yangu bya ratati. Mbeniza simbizi waje ngo ni cyuma rateha. Nili bitikiza ndambikikiriza shiri. Satinyuka na kugiza umwana nje kuri. Nzamwisha sabye kugera cyane. Ukuri se ufite ubwabo kumubwiza ni ukuri. Ngomba kumubwira uko yavutse, ngomba kumubwira impamvu adafite abo bose ari kumbaza. Akuna nayo ikinkomere, use koko uri njye. Nzatinyuka mbwire jona ngo nakubyaye bamfashe ku ngufu. Gusa ni ikibazo kuvuga ubu ngubu. Iherezo se. Ariko rukiri mutoya. Rukiri mutoya ntabwo yakubwira. Uko biri kose ntabwo ari byiza kubeshya umwana. Ja, ibyo ndabyumva. Ariko guhita umubwira yuko ukuri kose nkana kuriya, wenda namara gukura. Umaze kubona uko ubuzima busetize. Nibwo yajya kubwiza ukuri. Gusa nyine azaguhata ibibazo byinshi. Ngaho ntekere umutwe ariko nzamubwira impamvu we. Atabona abanko, atabona iki. Kumubwira, yes, ntakungane bose barapfuye cyangwa bigize gute. Kuko si kubona William yatangiye kwivanga mu buzima bwanjye. Ntaza kumenya ukuri. Ariko William ntabwo yanga umwana we. Umwanga se? Nshobora kuvuga William numva. Ntabwo ushaka kumvirwa iby'umugabo. Turi kurambira ngo uriya muntago yango umwana we. Joana nganye kuri atarabona se buriya matazi nubwo bahora mu muhanda na Joana ataramumenya. Gurukundo nubwo hehe. Gurukundo rutuma umubyeyi atuma umwana yabyaye. Namwibuke. Nuwaba yaragiye mu mahanga. Ntabwo yo kubagira umwana yabyaye. Niki kintu umunsi cyaza kimbira ngo uriya mugo nkunda. Kwanza ngo ukunda umwana wawe. Guta kundi umwana atarabona, guta kundi icyo atazi. Ndamubwirije. Bihangayikishwa n'ibyo ugomba kubwira umwana wawe cyangwa usobanura ugomba kumuha ku mateka y'ibyabaye. Yesu ni amateka y'ibyamubayeho n'uburyo yavutsemo ashaka kubimenya. Afite n'uburenganzira bwe. Yesu, ariko nanone ndindira kuri. Abanze amenye ubwenge, amenye ko bibaho. Witekereza ibyinshi ushobora kumubwira ubu ngubu ubushere. Sibyo? Uko biri kose ibyo avuga byose cyangwa ibyo abaza, bintera gutekereza hahise hanjye. Birumvikana. Hari igihe nabagaho nyine. Nibireho no murumuna wanjye nta kibazo n'ubwakora ibifuta akagera gute, ariko nta hantu hazanisha wenda ngo nibuke cyane. Ariko muri iki gihe ijambo William ryagarutse mu buzima bwanjye, ndumva rimereye inama. Nihanganye nani kindi kintu nakora. Uretse gato ndaje. Musore bita Deo. Yeah.
ndongera ndagenda tu nkajya mugira inama nkabona ntago duhuza none se dore rero ntago kiba hano ushatse rwose wamushakira ahandi oya ntago ari byo byari binzanye cyakinzanye ni wowe narinje kureba kugira tuganire yego tuganire ok ariko ngusabe niba ushaka ko tuganira tugakora ikiganiro mbabarire ntituvuge ku bibazo byanjye oya ntabwo ari cyo kinzanye okay. Mbere y'uko tuganira njye nitwa Munyurangabo Faustin yego rero nagira ngo tuganire tuziranye uzi uwo mugiye kuganira ndi umukozi w'imana nkunda gusenga rero mu gihe nari ndi gusenga nahawe mesaje zawe mesaje zanjye noneho biba ngombwa ko ariko uburyo zaje zaje mbona hano hose nyine kuko nari narinjiyemo hariya bakanyakira kuri resepsiyo kumva nari narahabonye mesaje zirankurura zinzanize ofisi zose ndatambagira ndangije nawe ndakubona ngirwa mu iyerekwa nyine bwirwa rero kuza kuganira nawe nkakubwira iby'Imana yabwiye rero icya mbere cy'ingenzi ngomba kubanza kukubwira ni uko ukwiriye gusengera bizinesi yawe bizinesi yanjye ndayisengera rwose kandi ukwiriye kuyisengera hari ibintu byinshi Imana yanyeretse byabereye muri izi ofisi zawe bitari byiza wenda wowe ushobora kuba utarabimenye ariko Imana yo mu ijuru yarabibonye Imana iri mu ijuru mbwira rero ikitegereza n'urushishi ruri munsi y'urutare rw'umukara ikamenya ko rurimo kandi ibasha kumenya n'imisatsi iri ku mutwe wacu rero niyo mpamvu ibyabere mu maofisi yawe Imana yarabibonye intuma kuza kukubwira ngo usengere bizinesi yawe irambwira ngo ugomba gusenga kandi ugasenga cyane nkeka ko na bizinesi yawe yasubiye inyuma uko biri yagabanyije umuvuduko yari iriho ikindi irongera mbwa ngo niyo yahabaye yarahabaye kuko ubu ahawe haba haribagiranye hatakibuka ukundi ariko kuko ari Imana yo mu ijuru yari igufiteho umugambi iritanga itanga ingabo nyinshi urikumva zipfa ku bwawe ubundi uba waribagiranye ubwo rero ni ukubera ko yari igufiteho umugambi ni ukubera ko hari icyo yari mbega sinzi umurimo uzayikorera sinzi niba unayikorera ariko byanze bikunze Imana ntiyakora ibintu nk'ibyo ngibyo itagufiteho umugambi byanze bikunze hari umugambi igufiteho ndabizi ko Imana ifiteho umugambi ndabizi rero gahunda y'Imana ku buzima bwanjye nagira ngo nkubwire ngo Imana yabaye mu ruhande rwawe kandi irakuzi izo amazina yawe ni Imana yitiranya abantu dushobora kuba twaravuga tuvukana turi impanga ariko ntibashe kwitiranya njyewe nawe ikaba izi wowe izi nanjye kumva rero yakubereye maso ikurinda byinshi sinzi ibyo yakurinze ariko mwiyerekwa nabonye warasimbutse ipfu nyinshi cyane ndabizi cyane ndabizi ko hari ibintu Imana yakoze ku buzima bwanjye ndabizi ko hari ahantu Imana yagiye imvana nabyo ngeza ndabizi ko izo mpfu rwose yarazingishije rwose ni byiza rero urebye ntahindi gusenga nyine ntishurirwa kuza kukubwira Imana gusa yabanye nawe kandi yabaye mu ruhande rwawe urakoze cyane ku kuyumvira no kuyitumikira yego ndabyumvise ikindi kandi uzafate igihe usengesha abakozi bawe ubasengeshe bamenye yuko babana n'umuyobozi mwiza ukunda Imana bamenye yuko nabo bagomba kubaha Imana ngombwa nanabifite muri gahunda ahubwo navugaga wenda niyo gahunda nanashyiraho ubutanga tegura amasengesho noneho nkazagutumaho ukaza ukadufasha kugira ngo tuyeoye nta kibazo ni ukuri ntibure amasengesho yego nta kibazo
urakoze cyane ndi tayari rwose kuza kuvuga imirimo y'Imana no kumenyesha ibya Yesu abantu batamuzi bakabasha kumumenya bo ubu rero usanze turi mu kazi turi mu kazi ubwo tuzabipanga nta kibazo rwose yego yego tuzagarukira murakoze cyane ya so rero dewose makuru yarayamenye ntabwo nayamenye ntabwo nayamenye ngo twarakoranaga hano naramukoreshaga ari umukozi wanjye narahava rugenda nuko ngo ntabwo nzi yapfa ubwo rero niyo mpamvu nimubaje kuri hano mpaga sima nshaka oya uri kumva ntabwo umucyubana n'umwijima umucyo ntubana n'umwijima niyo mpamvu ngewe ntabwo nabana n'umuntu ngira kumenya kuyoboka inzira ya Yesu Kristo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza we ntabyumve ahubwiye bimunaniye nkabona ntashaka kumva mbona ko afite indi myuka akorana nayo kandi ngewe hari uwo namenye uri mu gihugu cyo mu ijuru wambambiye ku musaraba igorogota uwo ngo niwe utuma ntabasha kugendana nawe umwuka umucyo n'umwijima ntabwo bibana urakoze cyane rero reka ngo hagatike oye kihorere rwose kwirije oya nge ntabwo ari uko oya ntagatike no nshobora no kuba naje hano nkagenda n'amaguru ariko ntabwo iyo nge ntabwo ndi pasteur ituro ry'ishimwe oya ntabwo ari ituro ni nta kibazo urakoze cyane kandi Imana ikumugisha ibaho umugisha n'usaba urakoze yego namwe urakoze cyane Anje uraho akubundi wowe uraho ntiwambone se ko ndaho Anje nongiye kugaruka n'ukuri nje kugusaba imbabazi cyanje wambabari ka muntu tumwe nibara tukaganira koko wambabariye koko nje ngusabira muntu tumwe tuganire n'ukuri umwanya muto cyane tuganire uhagaze nje nkwibaza ikintu yego ubundi wowe nje simbizi niba ugira amatwi yumva cyangwa atumva wiri narakubwiye ngo ndashaka kuba kure yanjye muri iryo jambo wumva ikinyarwanda cyangwa uragira ngo nkubwire mu giswahili wambari namiye auski Angelika ntabwo ukwiriye kunkumira n'ukuri njye ntabwo dufite ibintu byinshi duhuriyeho kandi Anje umwanya ndimo kugusaba ni umwanya wo kugira ngo urokore ubuzima bwanjye umpe imbabazi umutima wanjye ucuruke kandi n'urugo rwanjye rushobe kugira amahoro wambabariye koko wambabariye ukama umunota umwanya muto cyane wonyine ko niwo wakunaniye Anje kuko nzi ko wamaye twamanagiye kinini koko tuziranye wambabariye umunota umwe wonyine niwo ukunaniye koko narabibonye wagize ngo ni Anje wo muri bya bihe wakoze ibyo yishakiye byose ukagenda sibyo uyu munsi Anje ni umuntu mukuru umugore mukuru azi ko Anje narahindutse n'ukuri kw'Imana narahindutse pe umwankubwire nugaruka hano ibizakubaho ntuzabimbaza ariko Anje wiri nugaruka Anje ndimo nagira nkubwire ko nubwo bwose urimo kunyima umwanya ariko umenye ko urugo rwanjye rurimo kototera gusenya umwanya w'ikiwe wagiye ukabwiza ukuri uriya gutanga ngo ni umugore wawe ubuzima bwanjye n'umugore wanjye bugeze mu kaga wambabari ukanyumva kandi ko nzi ko uramutse umpaye nibura umunota umwe tukaganira wambabari ukanyumva kandi nzi ko ari wowe muntu ufite ipfundo ryose ry'amahoro y'urugo rwanjye wambabari ko nagusabye imbabazi Anje naza mbabazi zawe nyene nakubabariye kera Anje unzakora iki kugira ngo unyumve kuko nzakora iki
gusohoka umuryango nguri yagenda mvira mu buzima singukeneye anje wambabare ukanega amatwi ukarokora urugo rwanje ko ntazigera na rimwe ko ntazigera na rimwe nongera kuko narahindutse narahindutse wambabari uhinduka wowe uzahindutse udahindutse anje kuri nge nawe tuziranye kuri kose ko ibibazo byose biri hagati y'imiryango yombi wambabare ukanyumva nibura nkareho ko basi warukora urugo rwanje rugiye gusenya umugore wange yatangiye kumbwira buri kantu kose ko nziranye nawe wambabare ukanyumva nibura ukambabare urugo rwanje narusenyuka koko Sechiwi, sechiwi wei, warame muchie. Narimbayo nuje, numuryango wanje.